Ayikaze bakunzi bacu mwese mutukurikiye ni kuri Keza TV Show nk'ibisanzwe ndabasuje kandi mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza iyi telefone ni yawe reka nizire ko mumeze neza aho muri hose hagiye hatandukanye papa papa Shafi ntabwo yatuma nkora intro ngo nyirangize haciye igihe kinini ukuri nari ngukumbuye reka ubwo intro ya kwanze yarangiye amakuru y'iminsi papa Shafi nari ngukumbuye mbere na mbere n'abantu bari bagukumbuye n'ureba muri kamera ariko wikitangirira ko wakize nka mbona wifasha uryo urarwaye ubuse narakize kuko nibintu nkoreye urarwaye uyu munzaniye kugira ngo bigende bite nyine reka mbanze nkubaze wowe wahura n'uyu nturware witangira itama nyine ubaye ko tuzi ko wakize abantu ko bakeneye kumenya papa Shafi nimba yarakize kuko yica akomeye mba mbona utangiye kumera nk'umuntu usuherewe nasohera nkikubita amaso uyu mwo uyu muntu si ntabwo muzuye ntabwo nzi ntabwo nzi wikonja papa babarira rwose ubu nari nziko tugiye kuri ikiganiro cy'umuriro useka ntabwo nzi ko mbona byamutangaje kuba twicaranye se ni ubwa mbere twicaranye ku buryo wigira gutya mbona narakize ni ukuri imana igira ishimwe twarishimye twese nanjye narabashimye kandi mwaragerageje uburyo bushoboka bwose pe narabashimye kandi n'Imana ndayishima yarakoze gusa ntago nzi ikintu warugamije untumira n'uyu mukobwa ntago nkizi pe ntago nkizi ikintu gituma none se kuba tuzi kuba kunyine kuba twayituziranye ko twari tuziranye nge nawe twayituziranye nge nawe ko kibwo numva impamvu muri kumwe wenda mbere yo kuvuga gutyo uvuga uti ni impamvu turi kumwe uyu mukobwa urabizi neza ko mumuziranye ko turi kurusha uko tunamuzi wowe uramuzi kuturusha kuba nk'aba muri kumwe kano kanya ni ukugira ngo tubashe kumva niba koko yicuza ibyo yakoze ntabwo tuje kumugushyingira ko ntituzeho mwahuriye ntabwo tuje kukubwira ngo umugore ibiyamenye niba koko yicuza ibyo yakoze kandi aranabyemera ko yabikoze kuba rero mwamubone kumwe simva ko ari ikibazo cyaguteza ikibazo ku buryo waba wasuherwa bigezaho ugize isoni se n'ibiki yagombye kuzigira ariko nawe wazigira ahubwo niwe wagombye kuzigira kabisa nge naso ibyo nakoze byantera ahubwo iyo mpamvu ufite kuki ukora ibintu nk'ibi ariko ni ukubera iki ukora ibintu byiza ariko nk'uyu umpuje nawe kugira ngo bikugende gute koko nyine mbabarira umpamagaye umbwira ko ushaka kumenya amakuru yanjye hari ikindi kintu wari wigeze ino yose yumva si byo mbwira ngo uhoye mbwira niba utamuzi wenda kibe aricyo kibi ikibazo nawe ubwawe uramuzi sibye nanjye kuba muzi naho ubwa buramuzi umuzi kundusha rero kuba mwamuri kumwe mwicaranye ndumva nta kibazo cyema kuko ntabwo kuba twicaranye ndumva byanteye gusuhererwa ndumva mfite ubwoba bwinshi cyane kuba twicaranye nayo nkaba mbongeye gusha guhura nawe amaso ku maso ke urahangara kabisa nayo ntaramumenya rero kuba ari twari tuta cyangwa reka mbarege ko twari tutaramenyana twari tutaramenyana ubu naramumenye rero shamva gusa buri muntu wese amaze kumuhamagara inshuro ebyiri tugeze mu kiganiro rwose kabisa ndamuhamagara ntushaka ko twicarana ariko mpamagara kuri fone nkamubwira ko tuganiraho nimba ari ngombwa unabibwirire hano nakubwiye ko ntarakubonera umwanya none ugize amahirwe baraduhuje utangiye kwigira nyoni nyinshi nshake rero umva ariko nkubwire ikibazo ufite nagutenguha ntagira ntabwo mu byo twasezeranye ntabwo wari wigeze ubimbwira pe ntabwo wari wabinsezeranije kuko oya bino biratangaje biranambabaje sibyo gusa ariko nkibuka yuko muri njye ngomba kugira umutima wo kubabarira
kandi narakubabariye. Narakubabariye nanakumubabariye mbere yuko njye musaba imbabazi. Kuko naje gusanga isi yuzuyemo n'abanyamafuti benshi. Sibyo? Muri abo banyamafuti nanjye naje gusanga ndimo. Nanjye naje gusanga nkeneye imbabazi. Ubwo nawe naraziguhaye. Ntekereza nyuma yo kumuha imbabazi. Nta n'ibindi numva twahagombye kuba tuganira. Ibindi mushaka kumbaza ni ibiki? Nimbozo wanshakagaho? Sanje nagutumiye. Ngeze nkubwira ko mukeneye. Ngaho. Ariko gusa waba utazikeneye. Nyine waba utazikeneye, waba uzikeneye ariko ujumenya ngo naraziguhaye pe. Reka twakoze kumbabarira. Rero impamvu nakanifuje ko uhura n'uyu. Ikintu cy'ambere ntago turi busubire muri detaye ngo abagore banaba oye ibyo ngibyo twadusubiye inyuma. Reka dukomereze. Nukuvuga ngo gusa reka nkubwire maze ku nyine buretse mbanze ngo nkugororereko nyine reka oya ntakurakara reka nkugororere kugira ngo nkumvishe uko ugomba kubivuga sibyo uko urabivuga kose nge namaze kwiyakira kandi nafashe icyemezo cyo guhinduka sibyo ubwo uko urabifata byose wamwita umugore wamwita mbose wese ubundi reka mbanze nkubaze ke kugira ngo umuntu w'umugore w'umuntu kugira ngo umuntu w'umugore w'umuntu bisaba iki wabihakana ko yari umugore yaba yarishije byose ni kimwe byose byose nta cyari cyo muri byo impamvu rero nuko afite abandi bagore nk'igihumbi wasanga n'inyuma bahari bashobora kuba banarenga nabo ngaho dore rero ukuntu bimeze mbonye ushaka kugira ngo uzane mu burakari ntabwo ari uburakari ntabwo turi busubire inyuma ngo tubarenga abagore bawe ngo tubare abana ngo tubare ibiki narakurakariye mu buryo bushoboka bwose ariko ubu kugira ngo tuzongere gukora ikiganiro umbona ndakaye nge nawe turimo dupfa wenda amakuru wabonye ntabwo bizongera urimo urumva rero uyu ntabwo twari tumuzi twese muri gihe kiragiye urwaye twari tuzi abagore batatu banga kuza kukurwaza ariko ari uko biri akagerageza mu ijambo nubwo utari umuzi nanjye twari turi inshuti ntabwo nari muzi nanjye ntabwo nari muzi ubwo mufite ko mwari muziranye ariko ntabwo nari muzi kubura namumenye noneho ubwo ngubwo nyuma ubwo tukibaza waba waraguhumanyije ubwo kubera ko akenshi n'Imana umuntu wese watekereje muri bari abagore Imana itubabarire twarakeketse nabo twakika kuko nibo twari tuzi nge ntabwo natekerezaga ko inyuma sinatekerezaga ko inyuma yabariye waba ufite n'akandi wibiki namubona atekerezaga uyu nanjye ntabwo najyaga nta nubwo najyaga mutekereza rero duhe impamvu ngiye cyaje kuntera agahinda nuko natekerezaga uwo nabishinjaga neza ari gusa nkaho yanabarusa dore ikintu cya mbere rero cyatumye nifuza ko mwahura uyu nguyu hari ikiganiro yagiranye na mushiki wawe muri kiriya gihe ashaka mbere y'uko agenda yavuze ko yifuza kubanza guhura n'uyu ngo akamubaza impamvu yakoroze urumva mushiki wawe nk'umuntu wakubaye hafi yari afite amatsiko yo kurebana cyangwa kuganira n'umuntu wabikoze anamenye uko mwahuye anamenye aho yahuriye na musaza we kugira ngo atekereze ibyo bintu baraganira ariko nanjye ubwanjye ndavuga nti niba umuntu yemera buriya ni gake kugira ngo umuntu yemere ko yaroze umuntu ariko niba abyemera ese koko arabyemera n'imbere yawe yemere no gusaba imbabazi ese koko papa Shafi uyu mukobwa aramuzi erega ntabwo njye mbazi muziranye dushaka kumenya koko niba mwari muziranye cyangwa se niba anabeshya biranashoboka ariko nk'uko tukuzi papa Shafi turamuzi twese ntaganya yiburira bari baziranye nk'uko nyine ariko nanjye nabikwemereye twari tuziranye ariko uko nari muzi ntabwo nasa uwo nari nzi nasanze atari ahubwo kugira ngo nyuma ari kuko uyu yatubwiye ko mumaranye umwaka n'igice kumbi ari yatwise muri kiriya gihe uyu nguyu ahari ariko uri mugari papa Shafi nk'ubwezi ukuri uri umuntu w'umugabo ariko uri munini pe
Kubya amafaranga byari kumbabaza cyane iyo nguza kuguma hasi ariko ubu ngubu
banumva kuko ubicyo icyo ndimo gutara ni imbaraga nimara kugira imbaraga imbaraga z'umubiri yo zije n'izubwenge zo kuvumbura ziraza n'ubwenge buraza ubwo ruko bizagenda kose imbaraga nizimara kuboneka ntekeza ko akazi kose nzagakora kandi uko gakwiriye sibyo nzasaba kujya mu mirimo mibi urumva itampesha icyubahiro uhesha umuryango iteje umuryango wanjye agaciro nange ntesha agaciro ariko umurimo uri wese uzatuma mbasha kurya nzawukora icyo kintu niyemeje akazi kose nzashobora nzagakora ikijyanye n'abagore rero bandi bakuru nyuma yo gukira hari umwe mwari mwagerageza kuganira usobanurire akenshi na kenshi nkunda nkumva no muri comment niki abantu bose nawe ubwawe witsa ku bagore nkaho ari wo mushinga sibyo cyangwa se nk'ari kibazo ni imiryango yawe umuryango mfite rero mfite abagore wenda mfite abagore batatu twabyaranye abura bazi sibo bivuze se yes n'uyu wa gatatu wa kane mutari mwanza none se ubuyu ngo yagi abayi wanje kubera ko yanduze wenda ko najyaga ngira isoni zo kubivuga abayi wanje kubera ko yanduze kwakomeje wibifuzaga ko ariko ntibyakunze urumva nta nubwo byanakunda rero ubu ngubu byanarangiye ntibikinashoboka ngo ibijyanye n'abagore rero uri kumva urabizi umugore wa mbere dufitanye umwana w'umuhungu uramuzi we ni mukuru ashobora no kwishakishiriza nubwo nawe ari mu bibazo sibyo uwa kabiri dufitanye abana batatu urabazi batoye uwa gatatu dufitanye umwana w'uruhinja ngira ngo sinibuka we sibyo ubwo rero mu bintu bigiye gutuma nkora cyane ni ukugira ngo nite kuri abo bana noneho umenye inshingano mu bintu bigiye gutuma nkora cyane nkora nkamasha gukora n'ikiri ridashoboka ariko kitari buntesha agaciro cyangwa ngo cyangize umuryango wanjye ni ukwita kuri abo bana abo bana rero urumva ni abana banjye ndabemera nawe niba hari nda naguteye nageze amahirwe nkumvaho nta wari igihe bitari kuba amahirwe hari igihe byari kuba umugisha sibyo ariko kezi icyo nagusobanurira cyo ni uko intego mfite urumva nuko ubu ndimo ndatora imbaraga none ubwo muri icyo gihe nyuma ngo uko bizagenda wenda muzagenda mu menyamakuru kubiri bugende nanyu zagenda mfata ingamba y'icyo ndi bukore nyuma y'ibyo byose ikintu numvise cyo nuko ufite ingamba nzima cyane rwose kandi ni ibintu nakubwiye nabyo kubivuze niba ariko uzabikora twabanye mu gihe kinini tubana ndi umukire urankurikirana tubana wenda nubwo nta bukire bwanjye nta kintu wigeze uryaho ntaki kuko uri ku ruhande rw'abandwanya abatera kurwanya ngo bahaye angahe by'amafaranga tubirega mwese uyu arimo arashimagiza ntawe yariyeho nawe yaragugiraga yagufataga neza ni mpango ubwo rero gusa icyo nakubwira cyo ni iyo ntego mfite ni ukuguhinduka mfite kandi nkabasha kumenya n'undi waba uzi ko nabana nabyaranye nawe uri kumva noneho hari abana n'abandi atazi biterwa n'akazi uba warakoze hari igihe ukora n'abantu benshi akazi ntumenye wowe uhagaze ku wa mbere wagahaye gahunda mfite ubwo gusa ikintu ndimo gusenga no gushakisha imibereho kugira ngo abana banjye babeho kandi nanjye mbeho kandi nongere mbashe gutera imbere yego nubwo ntagera aho nari ngeze ariko nabyo birashoboka akandi kabazo kamwe muri nubwo wanga kumvuga abadamu izina ni famiye zawe byibura nyuma y'ibi bintu byose bikubayeho nyuma y'uko amafaranga agiye abagore bagiye urwaye ukize nyuma yo gukira uko biri kose numva afashe ingamba nyinshi ndetse wafashe ingamba nzima nta mwanzuro urafata umugore umwe mwabana ngo uvuge uti ngiye papa Shafi mpagaze aha oye uretse kubera ko burya n'impamvu akenshi impamvu abagabo benshi batubana n'abagore nabyo bituma bajya hanze cyane burya iyo ufite umuntu uhagararanye nawe nubwo wamuca inyuma sibwo nuko waba wibana muri geto nk'ubu wibana muri mu nzu yawe uri wenyine ariko nibazaga ese ntagura mu bagore ufite ngo uvuge uti wenda uyunge noneho nk'uko nafashe imyanzuro yose mfashe undi mwanzuro ko ngiye kubana n'uyu mugore noneho nkabana nawe cyangwa se simbiteganya cyangwa se ndabafashiriza aho bari gake gake wibuka urabizi ko uwa mbere twatandukanye we burundu rwose ntabwo njye mpamya ko dushobora kuzasa nako ntabwo bishoboka yego sibyo mwarahuye mwaraganiriye wabonye imyaka agezemo yayijyanye umuntu wari wese twese twariyakiriye uwa kabiri rero aho duherukanira muri ubu burwayi nagira ngo umenyeshe ko ntigeze mubona n'umunsi n'uyu n'umwe ntabwo uramubona na rimwe ntabwo namubona n'umunsi n'uyu n'umwe usibye wenda abo bakoranye ibiganiro bariya abana bakuru bagiye bagerageza uruzi ko hari umukobwa dufitanye mukuru wagiye amugerageza akamwigisha akagira akaza ambwira amakuru ye ariko ntabwo nigeze mubona mu burwayi ntabwo wendaga kumwica
urumva ntabwo nigeze mbona mu burwayi bwanjye n'umunsi n'umwe sinigeze muhamagara ngo amfate iyo yumva niyo nagurishaga telefone y'undi muntu akayifata kumva ari ngewe yahitaga nkuko nawe ntigeze guhamagara nawe ntigeze muhamagara n'umunsi n'umwe ariko ubwo wenda ariko icyungamije ni ugukora cyane sibyo kuko burya hari umugani umunyarwanda yaciye uvuga ngo mushaka ibintu abantu bazizana sibyo mushaka ibintu abantu bazaza uko byagenda kwese wenda imana nimfasha nkabaza kwigirira mu buzima bw'akazi mu njyaga ngakora birashoboka ko nawe ashobora kugaruka cyangwa se cyane n'ishobora uwa gatatu nuriya dufitanye umwana mutoya uriya nta communication yindi idasanzwe nigeze ngira nawe ndende yo kuba nabatekereza wenda ngo namukoraho umushinga wo kubana ntabwo ibyo ngibyo mbizi ikindi kindi aho ngaho nuko uyu munsi wa none situation ndimo ubuzima ndimo ngo ntabwo bwagombye kunyemerera kuva ngo ndajyamo kuva ngo ndashaka ntabwo biraza neza nanjye ubwanjye ntabwo ndabasha nanjye ubwanjye sine nabasha kwibeshaho nanjye ubwanjye ntabwo nabasha kwibeshaho ubu ngubu mpagaze uku nguku ku buryo navuga ngo ndava wenda hariya narindi cyangwa se ngo ndahazana umugore tuhabane uri kumva ubwo rero ntabwo icyo cyo cyari cyagerwaho ariko nikigerwaho uzabimenya urumva ko mbese uracyari kwiyegeranya uracyari kwiyubaka ndacyari mu kwisuganya ngira ngo mpangane n'izo ngaruka z'uburwayi bwose hari abantu benshi batandukanye bagiye bamfasha muri ubu burwayi hari abagiye bampa amadeni ibyo byose urumva ko ugomba kwishyura urumva kuko byagenda kose umuntu akugurije urwaye aba agutegereje gukira iyo ukize nta kindi kiba gikurikiyeho kandi nakubwiye ko muri gahunda mfite ni ukubaka papa safi mushya utari uwa kera ku buryo n'undi nawe tuzahura azibaza ati ese ni papa shafina n'isanzwe nzicyangwa n'umuntu ugiye kuba icyaremwe gishya ubwo papa safi shafi mwari muri kumwe cyera siwe muri kumwe kano kanya nawe abirebe si nkamuhamagare ngo nsome muri wa wundi bahuriye hano atajya kumbaza ngo dusohokere si nkamurebe ngo ambaze niyumva telefone yanjye ngo yumve ko ngiye kumuhamagara ngo shiri ngo bimeze bite urumva wapi hanyuma rero tumaze kuganira kugira ngo mwahuye mwaganiriye nibihe niba hari ibintu bibiri wumva wamubaza by'ibibazo cyangwa se yansaba cyangwa yampaye wamusaba cyangwa mu gihe mwakundanye mwamaranye utamuzi muri kano kanya uko umubona nyuma y'ibintu byose byahise ni ikihe kintu wamubwira ikintu cy'inama wenda nari kumugira numvishe mu majambo yose yavuze yarakigiriye nicyo kintu cya mbere kumugira ikintu cyo kwiga kuvugisha ukuri akareka kunyanganya kugenda anyanganya igitsina gore pe ariko nawe ukagabanya gukunda amafaranga wanjye ntabwo nkunda amafaranga ariko watubwiye ko wari umukurikiyeho amafaranga oya nababwiye ngo namukunze ubwo nyine tugihe nawe urabizi uhuye n'umuntu bwa mbere ntabwo uhita abizi ariko iyo ntiyayanyeretse ahubwo uko yagendaga anyereka nabonaga ko afite n'agafaranga n'urukundo rero nanjye rugenda rose utubwiye ko wagiye urwihingamo narwihinzemo mpaka papa shafi urumva ko nubwo babakunda ari bato barwihingamo kugira ngo za noti zisohoke neza urimo urabyumva nibyo kandi ibyo ngibyo byatubereye icyigisho buri muntu uwo ari we wese yaba kuri njye byambereye icyigisho nawe ubwe rero bimubere icyigisho yego rero icyo najya nkubwiye numvishe ugiye guhinduka waranahindutse ingamba nzima izo ngamba rwose nanjye nizo nkwifurije urakoze cyane ntibikanyizere ko wambabariye nakubabariye ntabwo nakubabariye ahubwo ndakubabariye aka kanya ubwo ni buki mubabarira wowe ariko wowe disi ngo wakubabariye kera ibyo n'ibyiwe nambabariye kera se nigeze ngira papa shafi hari ikintu wumva wabwira abantu kindi bakurikiye abantu badukurikiye rero kandi badukurikirana ntanaguherukaga n'ukuri mbere na mbere ndabashimira babashije kubana nanjye natwe muri ubu burwayi muri bino bihe bikomeye kandi n'ubu tukiri kumwe ndabashimira ni ibyo ngibyo kandi icy'ingenzi ni uko nababwira ko bagiye kubona papa shafi mushya utandukanye n'uwo bari bazi reka mbashimire mwese ni ukuri ndabashimira mwese mwadukurikiye mwese mwagiye muha pole papa shafi ndetse n'abagendaga bamucira urubanza ati niyumve iki ibintu byinshi ariko burya umuntu ni umuntu kandi umuntu arahinduka nk'uko yabivuze reka dusoreze hano saa sita mu kiganiro cy'ubutaha